twamaranye amezi rero atatu tugendana turarana. Ubwa mbere rero arambwira ati hina kaguru ndagahina ndambuye nsanga hasi ni kinono njewe. Arangije arongera arambwira ngo hina ngahinnye ndambuye nsanga hasi ni kirenge. Arambwira ati ndaho ndagenda nkwigisha uburyo bikorwa no uburyo bimeze. Ubwo urumva twari twamaze kubishota yarafite inkoni yashyiraga hasi yari inkoni ifungurwa ku mutwe nka bene zino bagurisha ariko nzira inkoni zibazwa nyine bagurisha ariko yari inkoni ifungurwa ntabwo apfaga kubimenya ku mutwe barayifunguraga noneho imbere hari harimo akantu kakayo kagato iyo yashyiraga hasi rero yahitaga ihinduka inzoka yose. Ndabwira abantu kwikuzimu habaho hari imbaraga z'imyuka mibi n'imbaraga z'Imana nazo gizete nazo zihare. Iyo umwana w'uruhinja apfuye iwabo batizera nuva ngo bahita bamufata bakamubaga igihanga bakamukuramo ubwonko bwiwe kuko batarakomera ndetse n'inyama zimwe na zimwe ze bakabikoramo produit chimique arizo zino zindi zumva bazikoramo ama produit atandukanye akora imisatsi n'ibindi bisa nabyo n'ibihindura uruhu. Bila bintu ntabwo ari byiza ni ibintu by'ikuzimu. Mu nyuma raje gufata abandi bahungu batatu arabajyana amaze kubajyana abagezayo nanone musi ntibaragaruka. Nibwo yaje kumbwira ati arapasiteri aranabanyereka bamwe na bamwe yewe ndanabazi n'amasura n'amazina arambwira ati abangaba rero tujye duhurirayo tibari iyi mpamvu babona kuri iyi ubona isengero zabo zuzura kuri iyi babona batwika kuri iyi ubona akugira gutyo ukikubita hasi yagira gutyo ati haguruka yakubwira ati ibi nibi nibi n'imbaraga afite z'imyuka mibi akura hariya hepfo akarere kagira umurozi mukuru wa karere ubahagarariye abandi barozi muri ako karere. Uwo murozi mukuru niwe ujya kuzimu akazanira abandi barozi imbaraga zituma bakora iki ibyo bagomba gukora. Na buri murenge buri ugira umurozi wabo n'akagari bikagira umuntu ugize utubahagarariye utanga ripoti ku wundi umukuriye no mu itorero cyangwa se no mu madini amwe namwe atari yose tukizabikubwira bo ntabwo bazasaba ngo Yesu w'i Nazareti bazamuvuga ariko nibagera atavuga ati bamarayika barinzi turabahamagaye bashyiremo abamarayika barinzi. Aho bamarayika barinzi amaze kubwiriza natwe twinjira mu rusengero ubwo twebwe twamukurikiye gutyo n'uwo muhungu tumwirukankaho yinjira mu rusengero twe twinjira mu rusengero arabwiriza ntabwo yari atuzi ntabwo ngo tumuzi amaze kubwiriza ari mu materana ahita avuga ati umuntu witwa Ndagijimana Jean de Dieu ati n'uwo bita ninja amajiri ugahura ati bagikuze imuti nibahaguruke mbasengere. Wewe twaragorobereje turatarama saa moya saa mbiri tuzerera hariya mu migina tugeze saa tanu na mirongo ine arambwira ati ngwino nkwerekane tujyana. Twamanutse hariya rero nkugiye Nyagatovu ku irimbi tumanuka uruhande tumanutse uruhande tugeze mu irimbi twageze kuri ya ndiri ryubakiye turimanukaho turaharenga tugera muri rya ndiri tubakiye rishaje tuhageze arambwira ati ngaho injiramo. Twarinjiye rero tugeze imbere mbona arapfukamye arambwira nanjye nimpfukame. Arangije mbona akoze ibimenyetso by'amaboko mbona akoze ibimenyetso bitandukanye arangije avuga amagambo amaze kuvuga amagambo ngiye kubona mbona haje numva haje umuyaga mwinshi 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 umuyaga mwinshi cyane. Ubwo ngiye kubona hari igihe cy'ukwezi ngiye kubona mbona imbere yanjye uruhande rumwe ruriyashije n'undi ruriyashije ngiye kubona mbona imbere yanjye hacitsemo umwobo nyine mbona imva mbona imvira afungutse imaze gufunguka ngiye kubona mbona hajeho ama esikariye y'ibitaka ngiye kubona mbona arahagurutse ahita amanuka yirukanka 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 avuga amagambo mbona abaye kinono ariko twari turi muri tuwarete mbona cya kinono kiguye muri tuwarete ibitumamo abaragiye haciyemo nanone nk'ibyumweru nka bibiri mbona arongera aragarutse. Ibyo ndi kuvuga ntabwo ari siyase ntabwo ari ugutwika ahubwo nibyo nabonesheje amaso yanjye nk'uko wambwiye ngo se ni ugutwika oya ahubwo nabibonesheje iki amaso yanjye. Ngusuhuze nongere ngo ikaze wewe wahisemo kubana n'Isezerano TV ni ngiye abasenga patiye no garutse ndongiye mbagaruriye wa muvuga butumwa mwakunze muri benshi yabahaye ubuhamya bw'ukuntu yiswe Mamivete uyu munsi no atuzaniye ubuhamya bw'ukuntu yabanye n'umuntu wagiye ikuzimu. Sinzi nimba ari we wagiyeyo ariko araza kubinyuramo byose arabitubwira. Guma kuri screen z'Isezerano TV urabasha gusobanukirwa byinshi ndakwakirekane nanone. Yego murakoze kandi muraho
namwe munkurikiye muraho neza Yesu nashimwe baragana amavuta bya kuri mwebwe ndabakunda hani mu rugo n'umunyarwanda yaravuze ngo imvurigwa nisubira idasubiriye bayita cyumya bivuze ngo ahani mu rugo nokuza nisanga ndarekera n'abandi bose ngo bajye baza bisanga murakoze hari amakuru twumvishe ngo wagiye kuzimu nibyo cyangwa sibyo ariko kuzimu habaho iyo mvuze ngo habaho nuko mfite ibimenyetso byemeza ko habaho kuko cyambere ndaza kuvuga amagambo arambuye ariko mara abantu rujijo nabanye n'umuntu gikuzimu nsangira n'umuntu gikuzimu ngendana n'umuntu gikuzimu agikuzimu turi kumwe asubirayo turi kumwe agisubira ubugira kangahe turi kumwe bivuze ngo nemeza ko ikuzimu hagize gute habaho ariko nge munyirizina ntago nagiyeyo ariko navuganye nabo ishuro nangirenze imwe nyinshi yego naho ndagira ngo kano kanye twinjire muri iyo si y'icyo gihe wari urimo kugira ngo abakunzi b'isezerano TV bibashe kuba basobanukirwa kandi ukureho urujijo abantu bafite amatsiko yo kumva ko iyo umuntu abivuze abari kugira ngo wenda ngo yitwikire utumare amatsiko aya hari ibintu bundi wumva nkanje tena ndumuvuga butumwa ndumuhanzi sindumustare cyane ariko ndagerageza ndagerageza iyo mvuze ngo ndagerageza nuko byibura nk'abantu nka 30% bashobora kuba banzi ku isi hose nka 30% byibura ku isi hose baranzi rero ndumva atari impamvu yatuma mva ngo ngiye gutwika kuko ntabyo ntwikamo ahubwo icyo natwikira abantu no kubabwira ngo bamenye yuko hari ibihembo by'ibyaha kuko biravuga ngo Imana yaduhaye ibintu bibiri yaduhaye ubwenge yaje dushyira ibintu bibiri inzira y'ukuri n'inzira y'urupfu tugomba kwihitiramo rero niyo mpamvu nje kubwira abantu ngo bamenye gutandukanya icyiza n'ikibi ubu rero tugiye kuza kuganira nyine kugira bamenye niba ko kwikozimo abaho cyangwa hatabaho ese nawe nkikubaza ko wambajije ese nange nkubaze wewe wemera kwikozimo abaho cyangwa ntabwo byemera nta gihamye mbifitiye gusa hashobora kuba habaho ariko wenda wowe ufite igihamye n'ugiye kudusobanura bwimbitse yego urakoze ikuzimu imamana n'inkubajije ese uko nawe nanewe kujya wumva n'abavuga ngo ikuzimu habaho cyangwa se n'ababivuga ko hari abajyayo ariko ikuzimu habaho impamvu mpamya ko habaho 2003 nigaga mu karere ka ubu ni mu karere ka Huye ariko mbere hitwaga mu karere ka Kiruhura aho bita Irusatira ubu ni mu murenge wa Rusatira byigeze no kuba komine Rusatira niga rero niga ku kigo bitaga Gershire cyare kigo cy'abatista ABR 2003 rero baje kudutera mu kigo nge nigaga ntaha kwadiregiteri nabaga mu kigo n'ubundi kwadiregiteri kuko nabo niho yabaga n'umuryango we wose 2003 rabaje kudutera mu kigo baduteye mu kigo diregiteri baramurasa mbere yo kumurasa basanze twicaye muri salari nijoro turi kureba amakuru yaravuye muri Amerika baramubagira ati turashaka kuvuga baramuhamagara asohoka kuri telefone agira ngo nabandi bantu bamamagaye ageze hanze bafatiraho imbunda bamufataho imbunda baramubwira ati ufite umuryango arabwira ati ndawufite ati busezere ibyaha birarangiye icyo yakoze rero ni iki yaraje mu nzira atubwira ati birarangiye ngiye gupfa ariko mbere yo gupfa abwira abantu ati se ko mfite amafaranga menshi ntimwareka nk'aba amafaranga nk'abana sheke mukajya kwibikurira baramubwiye ngo umuntu wadutumye ntabwo yadutumye amafaranga nta kindi kintu cyawe yadutumye ahubwo yadutumye ubuzima bwawe ubwo rero icyo bakoze yarabwiye ati mureke nsenge amaze gusenga ubwo
bahise bamurasa isasu ryo mu mutwe. Umudamu wabibonye aryo we ntago yihanganye, yahise afata umwe muri abo bamurashe abiri mu gatuza na rimwe ryo mu mutwe, ubona amasasu atatu. Umudamu we yahise afata umwe muri bo amujugunya hanze nahita amurasa isasu rifata mu nda ritunguka inyuma abayikubita hasi. Ubwo induru zirakorerana mu kigo turangije, ubara animatrice na animateri bagiye guhamagara byibura polisi cyangwa se igisirikare, baribeshya bahamagara uwari meya wako kare yitwaga Byukusenge Madelena. Yaraje ariko twibwe twakuribishwara abanyeshuri, abandi twagiye munsi y'ibitanda, abantu bagiye rero barasa barinda barenga bava muri icyo kigo ntawo bafashe. Ubwo buhamya ntabwo ariko naje gutanga, ahubwo nagira ngo mbabwire icyatumye mbasha kubana n'uwo muntu. Nageze rero hana yamaze gupfa, ubuzima bwo kwiga burangora kubera ko icya mbere wandihiraga, icya kabiri n'ibindi byinshi niwe wamfashaga. Byabaye ngombwa rero ko ubuzima bungora, maze kungora ntangira kuba mu buzima busanzwe. Naje kujya kuva ku kigo njya mu bice by'iwabo wa mama Biranga, ndakomeza gushakisha ubundi buzima njya mu karere ka Nyanza. Ubu ni mu karere ka Nyanza, ariko icyo gihe ntabwo ari mu karere ka Nyanza, yakara karere ka Nyamure aho bita Intyazo. Mageze ndimo nshakishirizaho imibereho, naje kuhasanga umuntu w'umusore mubona ubwa mbere. Namubonye agiye muri restaurant arababwira ngo nimume ibiryo mwatetse ngo mbirye mbimare, ngo nintabimara ndabyishyura. Yarabwiye barambwiye ati reka ariko ntabwo bishoboka ko ibyo biryo wabimara. Yarabwiye ati ngibi ibihumbi ijana nintabimara ndabyishyura. Yakoze mu mufuka ibihumbi ijana arabitanga abishyiraho ingwate, yarabiriye ibiryo arabimara, igikoma cyari gihari arakimara. Barangije arabwiye ati murabona nemeza muzane n'ibindi ndabirya. Mubonye rero njyewe ndumva ngize amatsiko, n'abantu bose bari bahuruye twese tugira amatsiko yo kumva umuntu urya gutyo. Arabwiye ati si ibyo gusa, noneho uri mubimbwira uvuga ko ntabimara ari ukubeshya. Yari umukobwa yabwiraga, aramubwira ati ngiye kugutunga inkoni nudatera igi nk'inkoko ndaba mbeshya. Yahise afata ya nkoni arayimutunga arahita atera igi nk'inkoko, aramubwira ngo kugira ngo udapfa ngo irijye urarinywa. Araje arifata ararinywa, arangije birarangira. Ubwo rero nahise mubona nge arigenda, ariko ngegereza kumukurikira ngo menye amateka ye. Byabaye ngombwa ko tugendana, ndangira kujya mugendaho. Yari umuntu uzi kungufu cyane, ajya mbona n'ukuntu akora ibintu bya kungufu, biba ngombwa ko mwiyegereza. Arambwira tuzazi nyo kwigisha kungufu. Yaje kutujyana ahantu bita ku rutare rwa Mabano mu ntara y'Amajyepfo, ubwo n'ubundi aho ngaho Intyazo, ahantu mu ishyamba. Ahatugejeje n'abandi basore, yafashe umushipiri umwe awuzirika ku giti undi awuzirika ku kindi, avuga amagambo tugiye kubona tubona umuzima wa Bruxelles uraje. Bruxelles uyu mujya mubona muri filime. Araza batwigisha kungufu karahava, barangije nabo bahondanaho nawe aragenda. Byabaye ishuri irenze imwe rero nshaka gukomeza kumva nabana n'uwo muntu. Noneho mu nyuma nabaje ariko imbaraga ukoresha uzikurahe? Arambwira ngo afite ababyeyi akorera, ntabo ababyeyi babaye ati baba munsi y'isi. Ngerageza gushaka kumumenya nyine. Byaba umwe rero umunsi umwe arambwira ati ndashaka kuza umureka mbaguhamagarire muvugane, niba nawe ushaka kuvugana nabo. Yafashe ikibiriti cye ngiki bacana ashyiramo utwatsi, arangije avuga amagambo ngiye kubona numva abantu baritabye bavugira mu kibiriti ariko baje bavuga mu zindi ndimi. Nyuma rero arambwira ati ndifuza ko tuvugana mu Kinyarwanda. Barabyemera, bamaze kubyemera bamubwira ati niki uduhamagariye, niki ushaka? Aravuga ati mfite umuntu bitwa Ndagije Imana arifuza kuvugana namwe. Atarifuza iki? Atarifuza amafaranga. Barambwiye bati rero urifuza iki? Nti njyewe rwose ntindifuza amafaranga, ndumva nshaka kuba umuntu ukomeye ku isi, isi yose ikamenya ko ndi umuntu ufite iki? Amafaranga. Barambaza atanu hama none se uvugana nabo urabazi? Ni ntabwo mbazi, yambwiye ko ari munsi y'isi. Barambwira ati rero ntabwo tugutumye ariko hano ni kuzimu, twebwe tugira kondisiyo tugendera kugira ngo tuguhe iki? Ibintu. Nabe ni kondisiyo ni izihe? Barambwira ati kondisiyo
ejo zaduhamagara tuzikubwire bwarakeye rero ku munsi ukurikira abahamagara nanone akoresheje kibiriti turavugana barambwira ati rero kondisiyo ya mbere no gushaka ibihumbi 10 na 2 by'amanyarwanda ati biterwa n'igihugu urimo ugomba kuzana amafaranga y'igihugu urimo ubwo ni amanyarwanda mbo atukaza ati wamara kuza ati tuzahana igihe uzazira ubundi nurangiza urahira indahire sheshatu usubireyo numara gusubirayo uzazana umutwe wa mama wawe numara kutuzana umutwe wa mama wawe ubundi twebwe icyo tuzakora tuzaguha amafaranga kuko uzaba amazi kuraha izindi ndahiro ebyiri zikaba indahiro 10 izindi sheshatu zikaba izindahiro 10 nesho n'ebyiri zihwanye n'imiryango 12 ubwo bivuze muri Bibiliya ni imiryango y'Abisiraheli ihwanye n'imiryango 12 y'Abisiraheli bro bamwe ngo ni indahiro 12 zihwanye n'imiryango 12 ntabwo bizamwe ngo ni iyi miryango ariko baramwe ngo ni imiryango 12 ntabwo nigeze mpakana narabyemeye ariko baranje barambira bati ikibazo turabona wirigeze uri umurokore uzatumenera amabanga nawe ni ngiye nako nzamenera amabanga nabigiyemo ndu umwana mbikuriramo ndu umwana ntabwo nzi cyari cyo ariko ubu ngubu ndakuze nshobaye kwifatira umwanzuro rero byarangiye bambwiye bati nta kibazo azakomeza kwigishe kuyobora inzira ubanze umenyere byose noneho tuzavugana igihe uzazira twamaranye amezi rero atatu tugendana turarana ubwa mbere rero arambwira ati hina kaguru ndagahina ndambuye nsanga hasi ni kinono njewe arangije arongera arambwira ngo hina ngahinnye ndambuye nsanga hasi ni kirenge arambwira ati ndaho ndagenda nkwigisha uburyo bikorwa n'uburyo bimeze ubwo urumva twa twamaze kubishotera afite inkoni yashyiraga hasi yari inkoni ifungurwa ku mutwe nka benezino bagurisha ariko nzira nkononi zibazwa nyine bagurisha ariko yari inkoni ifungurwa nabo apfa kubimenya ku mutwe barayifunguraga noneho imbere hari harimo akantu kakayo kagato iyo yakiraga hasi rero yahitaga ihinduka inzoka yose yarangiza ifata ku murizo igahinduka inkoni ubwo rero byarangiye dukomeje kubana noneho umunsi umwe yarambwira ati akira amafaranga y'i Kigali ndahagusanga naraje nze Kigali maze kugera i Kigali nageze ari mu gitondo mu masaha 9 ngiye kubona mbona saa 11 turi kumwe ariko mu buzima busanzwe nabo remere gutega nyine sinzi imbaraga yakoresheje kugira ngo agira ate azi aha ubwo rero twaragorobereje turatarama saa moya saa 2 tuzerera ara mu migina tugeze saa 5:40 arambwira ati ngwino nkwerekano tujyana twamanutse ara rero nkugiye Nyagatovu ku irimbi tumanuka uruhande tumanutse uruhande tugeze mu irimbi twageze kuri yandi ryubakiye turimanukaho turaharenga tugera muri ryandi ritubakiye rishaje tuhageze arambwira ati ngaho injiramo twarinjiye rero tugeze imbere mbona arapfukamye aramwe nanye nimpfukame arangije mbona koze ibimenyetso by'amaboko mbona koze ibimenyetso bitandukanye arangije avuga amagambo amaze kuvuga amagambo ngiye kubona mbona haje numva haje umuyaga mwinshi umuyaga mwinshi cyane ubwo ngiye kubona hari igihe cy'ukwezi ngiye kubona mbona imbere yanjye uruhande rumwe ruri yasije n'undi ruri yasije ngiye kubona mbona imbere yanjye hacitsemo umwobo nyine mbona imva mbona imvira fungutse imaze gufunguka ngiye kubona mbona hajeho ama escalier y'ibitaka ngiye kubona mbona arahagurutse ahita manuka yirukanka arangije kurenga ngiye kubona mbona harongeye harifunze ntabwo nzi byakugenze ari kubita hasi ngo igihumura narayo mwirimbi mu gitondo nagiye kubona mbona abantu banyuzuyeho bagira ngo bavuga ngo se ngo uyu numurambo bazanye batanu ngo cyane umurambo bataburuye bashyira ubu muri make n'ibyo abantu bibazaga bankoze basanga ndacyahumeka nzanzamutse mbona abantu bandi bari benshi baramaze nageze no gute nisimbizi ndabihorera byagomba ko ngenda rero bukeye ndongera ndatega ndataha maze gutaha rero hacemo iminsi ine narongiye mubona hahandi twari twaturutse intyazo noneho ndamubaza ndetse bira ni ibiki byagenze gute se nabaye kuri kubera iki rumana mfite amatsiko menshi ese ubundi ugaruka wanyuze he ati ibyo ngibyo ntabwo wabimenya ati uzabimenya nawe wageze uri muzamuka nibwo uzamenya uko umuntu agira ate avayo ubwo byarangiye dukomeje kugendana nuko duhana gahunda ko tuzajyana ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatatu
2023 mba byarakomeje rero bimaze gukomeza byarangiye tu arambira ati rero ndashaka gusakora kandi uburyo bajyayo byabaye ngombwa gukora none yihindura ikinono we avuga amagambo mbona baye ikinono ariko twa turi muri toilette mbona cyakinono kiguye muri toilette ibitumamo abaragiye haciyemo nanone nk'ibyumweru nka bibiri mbona rongeragarutse ibyo ndi kuvuga ntabwo ari ku siyase ntabwo ari ugutwika ahubwo nibyo nabonesheje amaso yanjye nkuko ambwiye ngo se n'ugutwika oya ahubwo nabibonesheje iki amaso yanjye ndetse n'amatwi yanjye agize ate yarabyumvishije bivuze ngo ndabwira abantu ko ikuzimu habaho hari imbaraga z'imyuka mibi n'imbaraga z'Imana nazo gize ate nazo zihare byarangiye rero mu nyuma haciyemo igihe arambwira ati hari ubundi buryo bwa gatatu ati umuntu agenda aciye mu nyanja mu kiyaga mu kivu bitandukanye yaje rero kumbwira ko bafata igi ry'inkoko barangiza bakayashyira mu gisenge cy'inzu uri kuma ryamara kuma noneho nuba uryumishwa n'ubushyuhe bwo mu gisenge cy'inzu bwamara kubyumisha bya bintu by'imbere bikagira bite bigashiramo yaba rigomba kuba ari igi ryihuri ritigeze ribangurirwa n'iki ni saki nuba ngo ni igi ry'inkoko kazi y'inyarwanda ariko itarabonanye n'iki ni saki byabaye ngombwa rero ko ryajya rifata yari arifite tujya ku kivu tugeze ku kivu hari mu masaha y'umugoroba nka saa kumi n'ebyiri zishyira saa moya z'umugoroba tuhageze avuga amagambo menshi ngiye kubona mbona afashe ryajya rijugunyemo amaze kurijugunyemo nagiye kubona mbona hazamutsemo umukobwa mwiza w'umuzungu mwiza cyane mwiza ngiye kubona mbona umuhungu nawe aracubiye wa mukobwa ahita amufata uwo mukobwa naramwitegereje igice cyo hejuru uhereye ku nda byaragaragara ko ari umuntu ntabwo yari yambaye byagaragara ko ari umuntu ariko igice cyo hasi wabonaga ari ifi nini cyane guhera nk'aho twakwita ku bibero wabonaga ko ari ifi kuko naho ngaho nagarukiye kubona mbona bararigiye haciyemo iminsi rero naje kongera kumubona agize ate agarutse arambwira ati inzira zo kugenderamo urazibonye niwe uzahitamo inzira uzagira ute uzagenderamo mu nyuma rero aje gufata abandi bahungu batatu arabajyana amaze kubajyana abagezayo nanone munsi ntibaragaruka nibwo yaje kumbwira ati hari abapasiteri n'abanyereka bamwe na bamwe yewe ndanabazi n'amasura n'amazina arambwira ati aba ngaba rero tujye duhurirayo tibari iyi mpamvu babona kuri iyi ubona insengero zabo zuzura kuri iyi babona batwika kuri iyi ubona akugira gutyo ukikubita hasi yagira gutyo ati haguruka yakubwira ati ibi n'ibi n'ibi n'imbaraga afite z'imyuka mibi akura hariya hepfo abamwara n'abambwira bageze nko muri batanu ubushize sinzi niba nigeze nabwo mbivuga aranambwira ati hari abandi benshi ati batandukanye ati ikindi ati buri gasozi kagira umurozi nivuga ngo nta akarere kagira umurozi mukuru w'akarere ubahagarariye abandi barozi muri ako karere arambwira ati uwo murozi mukuru niwe ujya ikuzimu akazanira abandi barozi imbaraga zituma bakora iki ibyo bagomba gukora arambwira ati noneho na buri murenge burigira umurozi wawo n'akagari bikagira umuntu ugize utubahagarariye utanga ripoti ku wundi umukuriye arambwira ati rero no mu itorero cyangwa se no mu madini amwe n'amwe atari yose tukizabikubwiramo ntabwo bazasaba ngo yesu w'i Nazareti bazamuvuga ariko ntibagire batavuga ati bamarayika barinzi turabahamagaye bashyiremo abamarayika barinzi abo bamarayika barinzi ni imyuka mibi y'abarinzi b'abadayimoni baba baza bari muri urwo rusengero babahumisha amaso bakaba wowe ukabona muri public umuntu akaba public ugasanga urusengero ruzuye ugasanga stade yuzuye nta zindi mbaraga harabwo ati hari abahanzi benshi bajyayo hari abahanzi benshi bajyayo ati hari abasitari abakinnyi bajyayo ati kugira ngo we nayihagarara hahandi wowe mubonemo imbaraga zigiye zite zidasanzwe navuga abantu bose bagire bate bikubite hasi bamwubararire harabwo ati rero ati wowe uzahitamo icyo ushaka niba uzakenera imbaraga zidasanzwe cyangwa se uzakenera amafaranga ndabona igihe cyo nkeneye amafaranga ati izo z'imbaraga n'iki ntabyo nkeneye iki amafaranga byangombwa ko dukomeza gukundana turagendana itariki igeze
yagombaga kugera kuri twagombaga kugenda kuri 15 atwagombaga kuri 17 kuri 15 zuko kwezi ari mu gitondo turiranwa nijoro turaryama nzageza kuri 17 saa 10 za mu gitondo niho nagiye kumva numva umuntu anyuzaho twari turi avugije induru ati yohoho ati yereza riraje atuwiba yihane aturaga yihane atusambana yihane ati dore igihe kiraje ati kiraje ati kiraje we ati kiraje ati kandi kiratwegereje ubwo byangomba kwirukanka uwo muntu abivugaga yarimo agenda avuga ubutumwa muri iryo rukerera yinjira mu rusengero aho bi mu rusengero rwa ubu ni Gatarara ni mu murenge wa Ntyazo bahita Igatarara yinjira mu rusengero amaze kwinjira mu rusengero b'Adventiste arabwiriza amaze kubwiriza natwe twinjira mu rusengero ubu twiwe twamukurikiye gutyo gene uwo muhungu tumwirukankaho yinjira mu rusengero natwe twinjira mu rusengero arabwiriza nago yaratuzi natwe ngo tumuzi amaze kubwiriza ari mu materana itavuga ati umuntu witwa Ndagijimana Jean de Dieu ati nuwo bita ninja majiru ugahura ati bagikuzi muti nibahaguruke mbasengere bakemara kumva Kristo iryo zina ry'uwo muntu kuko bari bamuzi bose basosoka hehe mu rusengero ati nabo umuntu aje kutubwiriza nane mu gyakuzimo byarangiye rero turangije ko arangiye atubwira ati nibahaguruke mbasengere duha gende gyabanje guhaguruka naho ndaramubwira ati nawe haguruka arangije afata yankora arayimwambura yarafite n'imiteteraga abantu bagahinduka ibihuru bagatera amagi nkoko akaba yajya muri gereza yamara kwinjiramo mwamufunga agahita sohoka bakurikiye gereza agahita aca mu gikuta agahita sohoka bakurikiye cyangwa muri giriyaje agasohoka bakurikiye ntabwo yafungwaga kuko hari umunsi umwe abasirikare bigeze kumufata Intyazo abajura bari bibye bamaze kwinjira mu isoko mu mukuru wo gufata abajura baje bavangura indabatumye ngo nuwo bita Rugahura baje kumufata bamukubise ndemba aravuga ati nta muntu ugi nkubita yahise we abategay abakubita hasi barangije wari konse w'icyo waho icyo gihe aragendazana umugwegwe ikiziko cy'umugwegwe amaturuka inyuma aramuboha amaze kumuha aravuga ati ngo mwese nimuhaguruke ati uyu nguye barushije ubwenge ati namwe yo mumboha ntabwo ugenja nkubitwa baramujyanye bamushyira muri kasho baramufunga amaze kumufunga batumwe no kubona bakurikiye inyuma ati yose umwe dufunze atafande tige ntabwo njya mba muri wese bivuze ngo yarafite izindi mbaraga zigeze zidasanzwe niyo wajya mu karere ka Nyanza mu murenge wa Ntyazo babikubwira byarangiye rero umuhungu muzima niyo wajya aho bita ku mukoni naho wajya muri Nyamugari naho ujya muri Rwabuye Butare muri Rwawe ho yigeze no kujyayo arangije afata amazi ayahindura byeri arangije afata amazi ayahindura fanta abantu baranywa ari amazi yabatumye yafataga ibuye akarihonda ibuye hakavamo agafu yamara gufata ka gafu akavuga amagambo agashyira mu mazi yamara gushyira mu mazi amazi agahinduka icyo ashaka niba ari byeri ni byeri niba ari rwagwa ni urwagwa niba ari fanta ni fanta yewe niyo fanta nanjye nigeze nyinywaho yahinduye fanta nayinyweho rwose yahinduye yari nka fanta zisanzwe yari fanta isanzwe ariko ari amazi twivomeye ahondibuye araje afata agafuka karyabuye avungura bavuga amagambo amazi ahinduka fanta ibyo rero mubwira ni ibintu nagiye mbonesha iki amaso bivuze ngo icyiza kirimo nuko nawe yihanye ariko icyo nabwira abantu nuko hari imbaraga z'umwijima zirindagije abantu hari imbaraga z'umwijima zitumye abantu batihana hari imbaraga z'umwijima zihindura ibintu noneho abantu bakirengeza ko ari imbaraga z'Imana zishobora guhindura ibyanze guhinduka Bibiliya ivuga neza ngo nta ukeza abami babiri ngo kuko wakunda umwe ukanga undi niko birivuga twakomeje kubana n'uwo muvugabutumwa rero aratwihanisha amaze kutwihanisha yari umuvuga butumwa agiraga abantu benshi bamukurikiraga nawe iyo haba nk'uru ubu ngubu stade yayuzuza iyo haba nko muri iki gihe sibyo ko abantu bamaze kwigomeka ku Mana batagishaka kumva ibyo butumwa bwiza ari nk'icyo gihe stade yayuzuza rero yakomeje kutwigisha aratugendana amaze kutugendana icyakurikiye ni iki byabaye ngombwa ko uwo mugabo wari umaze kugihana gikuzimu dusigarana ikibazo cy'ukuntu yaryaga ibiryo byinshi bivuze ngo ahantu twabaga badutumiye by'ibiraga bari nk'abantu nk'ibihumbi 10 mu bihumbi 10 harimo abantu 300 bagomba kurara bari burye muri abantu 300 rero
bateka ibiryo biwanye n'ibiri hazi babantu akashaka kubirya wenyine bikaba ikibazo rero cyo kuvuga iki ubutumwa kibazo uyu muntu urya nk'igikoko nk'igizagenda bite byarangiye rero dufasha amasengesho ngewe n'uwo bitabuza bakiro Emmanuel wari watwihanishije ubatuye ikabuga iwabo ni Mareba ibugesera mu murenge wa Mareba hafi y'usengero rw'abadivantiste uzakora urugendo ugiye ubasure na mama waracyariho na mushikiwe nibo basigaye muri genocide uzajya rero babaze niho batuye cyane uzajya kumureba ikabuga uzamubona hari hafi ya DP byarangiye rero dusigaranye icyo kibazo cyo kumuntu arya cyane twabaye ngombwa ko dukora amasengesho y'iminsi itatu nanjye nubwo nari mushya ariko byari ngombwa tuyafatanya ngiye nuza bakiriho n'undi twabanaga natwe yari ngiye nuza bakiriho n'uwo muhungu wajyaga ikuzimu n'undi wundi wari umukire nawe warakinze iduka na waradukurikira tujya kuvuga Imana byabaye ngombwa rero ko dukora amasengesho y'iminsi itatu ariko ngo ntabwo yakoze kuko ntabwo yari yashobore tutarya tutanywa ku munsi wa gatatu Imana yatubwira ngo iramukijije twari mu materaniro rero aho biti Murinja tumaze kubwiriza uwo munsi twaramusengeye tumaze kumusengera ahitaruka ibintu byinshi aruka ibintu by'ibinyama aruka amaraso menshi araje atubwira ati ibi ni iby'ikuzimu turya nibyo tunywa banywa amaraso y'abantu barya inyama z'abantu cyane cyane y'abapfuye bakindutse cyane cyane iyo upfushije umwana w'uruhinja bahita bamufata bakamukuramo produit chimique cyane cyane iyo upfuye ukenyutse bakubaga huye izo nyama bakazishyira mu mafirigo bakazirya ari mbisi amaraso bakayashyira mu mafirigo bakayanywa ari mabisi nubwo ngo bo nta bindi biryo bibatunga ariko imirimo isanzwe dukora ku isi nabo barayikora kandi n'ikiboko kibariho umwana w'uruhinja ngo yapfuye iyo umwana w'uruhinja apfuye iwabo batizera nubwo ngo bahita bamufata bakamubaga igihanga bakamukoramo ubwonko bwiwe kuko batarakomera ndetse n'inyama zimwe na zimwe ze bakabikoramo produit chimique arizo zino zindi uzumva bazikoramo ama produit atandukanye akora imisatsi n'ibindi bisa nabyo n'ibihindura uruhu bira bintu ntabwo ari byiza ni ibintu by'ikuzimu si wenda nubwo bikorerwa mu nganda runaka bikagaragara ko byakozwe n'inganda runaka ariko siko kuri nubwo ngo nawe wabazi yuko byavuye ikuzimu ariko kuko utavuga ngo byavuye ikuzimu ngo bikwa byakirwe ahubwo bigaragara ko byakozwe n'inganda runaka zikabyemeza kugira ngo bigire iki agaciro nawe wabigwa byatse ngo byavuye ikuzimu nago wabyemeza ariko kubera ko nyine byanyuze ngo mu ruganda runaka abari mu societe yabo runaka ibikora nuko biba bimeze byarangiye rero tumaze kwihana ubwo muhungu muzima na warakira amaze gukira ntiyari yemere kwambara inkweto barazambarewe gushaka umugore ubu yarashatse ntiyari yemerewe yarafite umugore kuzimu bari baramuhaye mbega muri make we yarafite ubundi buryo yarabayeho butandukanye n'abandi bantu tubayeho ariko icyo shima Imana nuko muri ubwo buryo nahavuye ntagiyeyo habaraga umunsi umwe ngo ngende nabona kugenda saa sita z'ijoro mfatwa kuri 16 mu rukerera Imana rero yaje hano iragira mbwira ngo mwana wanjye ngushyize ku karubanda ugiye kuzamvugira isi yose izabimenya uzafungwa uzakubitwa uzarenganywa uzatotezwa ariko uzagire kwihangana kuko nanjye babanje kubinkorera iraje Yesu arambwira ngo ikindi ngo hari igihe yagiye kuzagera ngo abantu bakatazemerewe kwivuza ngo badafite ikimenyetso cy'inyamaswa Imana yajifatite igitabo cyose cy'imiti y'indwara zose dukuyemo sida ikintu reka mu mutwe ubunzi imiti y'indwara zose nawe nakubwirira ubuntu n'undi wese nawe babwirira ubuntu kuko nanjye Imana yimbwiriye iki ubuntu bwo ngo mbibwirire abantu kuko hari igihe kigiye kuzagera ukatemerewe kugura no kugurisha utemerewe kwivuza utemerewe kugira ngo n'ibindi n'ibindi udafite iki icyo kimenyetso cy'iyo nyamaswa Imana ima icyo gitabo rero kimba mu mutwe ndabwira abantu rero ngo mumenye ko Yesu nawe ashoboye byose kuko imbaraga z'ikuzimu zirahari ariko n'imbaraga za Yesu zirete zirahari Imana ibaho umugisha rero nababwiraga ngo mumenye gutandukanya abami babiri ujye ukeza umwami umwe niba ukora Satani ushyiramo umwete ariko niba ukora Imana nabwo ushyiramo iki umwete kuko nukora Satani ugashyiramo umwete azaguhemba urupfu ariko nukorera Yesu nawe azaguhemba ubugingo buhoraho Imana ishimwe rero kandi ndabakunda amazina yanjye nayo babwiye ni Ndagije Imana Jean de Dieu Mama Yvette sinzi niba nawe wambaza cyari kindi wambaza tugasoza mu izina rya Yesu Mama Yvette
binteye kwibaza ikuzimu kirima yaho imera gute tubona ko hano ku isi bisanzwe habaho urukerera hakabaho amanywa hakabaho kabwibwi hakabaho nijoro ho bigenda gute yego nuva ngo umuvandimwe wanje nagereje kumubaza byinshi arambira ati twebwe wakoze cyane hari ibihembo hembwa icyambere iyo uri umwizerwa hari kirori kinini cyane kira hantu nkuko twakwita nko muri stade bakujyanamo bakakwereka satana haboheye we nyirubwite araboshye yego no kumubona aboshye ariko amabwiriza arayatanga aboshye yicaye ariko amabwiriza arayatanga noneho icya kabiri arambira ngo ikuzimo ntagoho bujya bwira kandi ntibonake nuba ngo uko tuzi saa 12 za mugoroba cyangwa saa 11 n'igice za saa 11 za mugitondo nuba ngo niko haba hameze nuba ngo wahora butije ntibonake nuko haremetse kandi mirimo yaho ihora ikorwa imodoka ziragenda ibikorwa byose birakorwa dukora hano hehe kwisi nuba ngo ibintu byinshi bikorerwa iyo biza kugurishwa kwisi abashoramari menshi baraza bakagenda bakabikurayo babandi bambe fite ubwenge bwo kubikurayo barangiza gukora ibintu bimwe na bimwe ku isi bisa nabyo noneho bagacuruza bya bintu byaho bakaba ko bafite inganda zikomeye kandi mu by'ukuri si inganda zikomeye bwabo bayikoreye ahubwo ni inganda zibya ikuzimu bacuruza ubu nuzi ni gute bagira ama business kandi n'undi ntacyo baba babuze nuba ngo business bagira ni zifasha abakozi babo kwisi kugira ngo bakore ibituma abantu bose bararukirayo urugero ujya wumva ko ngo hari groupe y'aba Illuminati groupe ba Illuminati ranamuvuze kare ko ari waje gatwara wa muntu numva ngo groupe yabo kwimeze numva ngo iyo groupe ni itsinda riri kwisi ariko rikorera ikuzimu numva ngo rero nago we yahagara imbere y'abantu nta kintu afite bya bintu afite nibyo bituma abantu kwisi babona ko ari umuntu w'igitabashwa w'igihangaje buri wese akumva ashaka kwifuza kuba nkawe niyo mpamvu azagera hano runaka mu gihugu runaka aho umuntu agifashije inkunga ingana gutya nabajije abaturage ibintu nk'ibyo by'ubusa kandi nta yindi nyungu nuko nta we yabibona iki ubusa abantu mwese mukamurarikira icyo bwifuze kuba ha rero nawe icyo ari bubasabe nago muri bugire bute muri bucyanda murakoze tugana ku musozo niki wabwira abantu bakunda kumva batiye ubwoba no kuba bahura n'umuntu waba waragiye kuzimu cyangwa warakuranye n'imyuka mibi icyo nabwira abantu ku muntu waba yaragiyeyo agakizwa n'umuntu ahubwo we mwamukunda kurusha kuko afite ibintu bibira bikomeye bitandukanye n'ibyanyu azi ikuzimu ko naramukaguye ibihembo bazamuhemba kugeza ku munsi w'umuriro buri munsi no gukubitwa iboko ijana mu gitondo ijana saa sita ijana nimugoroba bivuze ngo we rero nta gahunda afite yo kureka imana abo afite gahunda yo kuvuga imana neza kugira ngo amenye no mu gihugu cy'ubwami bwo mu ijuru uko naho habayeho bivuze ngo kuzimuho nta matsiko yafite ahubwo afite amatsiko yo kumenyesha uko rimeze niyo mpamvu uwo muntu rero wamugira inshuti kugira ngo aguhugure kurusha uko wakumva wagendera mu kigare icyo ni cyambere cyakabiri nabwira ngo uwo muntu ushobora kuba aranye n'imyuka mibi hari uwabanye n'imyuka mibi mu buryo bwo kumuruga hari uwabanye n'imyuka mibi mu buryo bwo kuyimwoherereza uwo nawe agomba kugirwa inama yo kwitandukanya n'iyo myuka mibi ya karande yo mu muryango cyangwa y'amarozi kugira ngo yihuze n'umwuka w'Imana niyo mpamvu Yesu amaze kubatizwa yavuze yoreje umwuka arabaho nguyu umwana wanjye nkunda nkamwishimira bivuze ngo iyo wihuje n'umwuka w'Imana ugutandukanya n'umwuka w'ikuzimu ntugafate rero umuntu ngo yagiye ikuzimu ngo cyangwa se ngo yabanye n'abantu bagiye ikuzimu cyangwa se agira imyuka mibi oya Imana yo yamuhinduye wiba yanamuhinduye neza kuruta uko wowe wagira mbere numva ngo ushobora gukizwa kubera ko udafite ubuhamya bukomeye udafite amateka ahubwo muri uko ufite icyo bita mbere kamugendana ukaba waruga umuntu ukaba wamugambanira ukaba wamugirira nabi ukamwirukanisha ku kazi kubera ko ufite icyo bita mbere
ariko iyo bamaze kukizwa neza wa muntu we none wahubwo we nta nambere kabafite icya kubwira kiba kiri ku mutima we niko nguko bimeze reka tugushimire kandi dushimire nawe warudukurikiye ku isezerano TV ni yaba 5 patene mwari muri kumwe muri kino kigano warushyoboye hanyuma tugana ku musozo mama Yvette ongera utange nimero ya telefone ku buryo abagushaka bakubona batiriwe banyura ku isezerano TV yego ndabanza guhera mu Rwanda abantu mu Rwanda ndabakunda muri iminsi muri kwitwara neza muri gukizwa aba muri Canada namwe nuko aba muri America muri Asia Australia Ububiligi Mozambique Malawi Oceania n'ahandi beshi ndabizi mujya mumpamagara tugasengana mujya mumpamagara nkabasengera mugasubizwa ejo bundi hari umuntu wari uri muri Arabia Saudite bamwita Teresa yarafite ikibazo no mu Rwanda ariko muri Arabia Saudite afite ikibazo cy'amadorari iwe bamwibye ndasenga Imana ya mugarurira rero namwe mujye mugereza byibura mutuvugishe tubagire ni inama no mu buryo bw'umubiri ubundi mu buryo bw'umwuka umuntu akugira inama ariko no mu buryo bw'umubiri mu buryo bw'umwuka bibiliya ivuga ngo roho nzima itura mu mubiri muzima nanare iyo ufite umubiri muzima ubasha kumva iby'Imana neza ariko ufite bibiliya ivuga ngo umutima wuzuye amaganya ngo umunyarwanda yavuze ngo umutima wuzuye amaganya ntusobanura amagambo ndabinginga rero ngo niba ufite icyo cyo bwo mu mwuka mu buryo bw'umubiri ahari hose ujye umpamagara ungishe inama n'abanyazi bagishe inama mbabwira ngo Imana ibahe umugisha kandi Imana ijye bahereza umugisha abifuza kumfasha bajye bamfasha mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri abantumira mu biterane no mu matorero ndahari mu izina rya Yesu inomero yanjye ni 0783 93 7 7 7 iyo nomero nkoresha kuri WhatsApp tigone 0722 sibe ko muri iminsi itanu ariho ariko ndaza ku swap ishijeho 0722 89 0 44 7 noneho kuri email yanjye ni Jado nindagije Imana Jean de Dieu iyo ni email yanjye kuri YouTube ni mama Yvette Imana ibahe umugisha ndabakunda cyane ka dusenga Imana ntabwo twavuga amagambo ngo tugende tudasenze nako byaba ari byiza bibiravuga ngo nkunda ndabacyaha ngo nkabaha nibihano ngo abemera bakiyana bakamitse cyane tuzabana nkabana imigisha yanjye muri uyu mugoroba tukuzamuriye amaboko muri uyu mugoroba turi imbere yawe abasore abakobwa abamama abana abakecuru ababuze urubyaro abafite uburwayi abafite kugumba abaheze ku musozi abasore babuze akazi abasore batelete bokire dotaine rite boshere dotaya abagabo bafite ibazo byo mu ngo zabo bibuze mu rugo mu buriri n'andi abo ndabasenge ngongera ubahiru igikundiro no gushobora mu izina rya Yesu Kristo tanga amahirwe ya kabiri ongera wubake ingo zitubakitse ongera wubake kinle potaya ongera wubake ingo zitubakitse ongera uhindure n'amateka muri uyu mugoroba turagushimye aya masaha turagushimye uwarudukurikiye mwami wanjye umuhumugisha imbaraga n'amavuta tugirire neza aho twiteho ubwo tuzongera guhura n'abari bazima kandi bahamagaye abazamagara tuzashima tukabagira inama abo tuzasengera bazasubizwe abadukurikira aho barafite ibibazo basubizwe abarafite inzara basubizwe abashidikanyaga bagire kwizera kandi cyo byose uzabahe n'ubugingo buhoraho bana natwe twiteho utubere maso turwanire dutsindishirize mu izina rya Yesu Kristo amen soza rero ndashoje ariko nababwira ngo abadive abagatulika abarokore amatorero atandukanye nta torero tazavamo umugeni keretse utemeye ko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza ngo ahinduke ku bwa Yesu Kristo amen.